Musaza ameze neza cyane. Papa Rene. Kandi wakoze kwa watwitabye. Asante sana wakoze na. Uburanga bwo turabufite ye. Ikibazo nuko tukitinya. Big up kuri Papa Rene akomeje kuzamura matala. Batinyuke muze dufatikanye nibwo tuzihite imere imiti yacu we yose ni byawe ntabwo ni ubwawe yose ni byawe. Hey y'all, come look at this. Amashimwe cyane cyane kuri no mpano ntisanzwe. Murakoze cyane bamuyomba ni basi. Impano muhaye. Nagira ngo ifoto yatambutse. Takaza gasiga kugira ngo nagaruka azagira icyagarukana mu rugo. Icyo kintu kizahore mu rugo rwanyu uzahora ubikora gutyo Imana ibaho. Murakoze pastor, murakoze. Bamuyomba ni karibu sana. Nongere mbabwire iki kintu ntahandi ndabona aho umuhungu usirimba atendeka abakobwa bane bari mu mahanga, umwe amwohereza telefone, umwe amwohereza amafaranga, umwe amwishyuriza yo gukodesha, bose ntawe azashaka ntahandi. Ni muri isi akajya ava mu kazi rimwe aja mu kabiri aja mu gatatu amwohereza status ngo ni jewe ndi umuhanuzi, ndi umukozi w'Imana, ndasirimba, ndi umuyumbe. Ari muri ibyo ngibyo ubwami bw'Imana burabegereye. Yego. Ubuhanuzi bugeze kuri momo, bugeze mu gukandira akanyenyeri. Yego. Sindabona ikindi kinyesha naho abashumba basezeranya abantu bazi n'abagore babo n'abagabo babo ba mbere bakiriho. Yego. Dunia. Birahari. Dunia. Ntararekana n'undi mugabo ntibarana divorce ngo birangire. Akaja mu rusengero bakamusezeranya. Imperuka. Yego. None se musengera imiryango bamara ngo abana barangiritse ndiboreka kwangirika gute baroroye barabivye ko barasarura. Ejo bundi merutse kuja mu muryango warambwira ngo umwana mu gitondo yahagurutse w'umukobwa w'imyaka 16 ngo abwira se ngo kuva none ntibakongere gukoresha shi ngo baze bakoresha hi. Shi ni ukuvuga ngo ni umukobwa, hi ni ukuvuga ngo ni umuhungu, ngo kuva none ntimukongere kunyita umukobwa nabaye umuhungu muri kominote zacu. Ari umwana wawe wobigenza gute ngo yinjiye mu cyumba asanga imyenda yose y'abakobwa yaciye, asanga yaguze ubwanwa bwa feka azojya yitera mu gitondo, yaguze umuti umeze ubwanwa. Ari umukobwa wawe
aho kuja muri make up ngo yikora ase n'abakobwa ugasanga karitera ubwanwa uruziga rwamanutse yango ibinini bimuhindura ijwi karavuga kugira ngo ni ngunguru bahe bakomanga na utabizi ngo bakurangiye umugeni hey murabe maso mujye mushaka abantu muzi hari ibintu ngo biri mu guca hari hari televiziyo hari YouTube inza bimwe inza mbona bicaho izi cyaye ngo ibintu zasekeje mu cumweru mwiyinga aha ikintu kibabaje nuko hafi ya byose ari ibiza bibera mu ikanisa ni ikintu kibabaje ni papa legend turamuramukije cyane ibintu byose bisekeje ngo yaye ngo papa legend ngo urabona ngo ibintu ngo zashiraho wowe nawe ninde uzubikora mbere wazafata ibyo mwakoze kandi mwakoreye mu ikanisa akabizana kugira ngo tubirebe tubahonye tubahonye wamara ukavuga ngo papa legend ngo ntatubone hey takubone takubona wowe kumwihisha kumwihisha kugira ngo azakubure kukubwira uzihisha papa legend eh no kutavuga igihe kitari cyo kuvuga okay ukavuga igihe cyo kuvuga kigeze nibwo uzavuga ibintu muzamugira ngo azashira abantu bose se aya ye abavuze igihe Congrats. Kandi nkwekuriye ibyanjye byose Population comes team Mesina doleta la sikotala leloseta nome etala wiyapo pila la la soni ni wiya na to zifele staso minge haleluya tuza tuza tumiwe haleluya Nayisubiramo Nibande bande twari turi ku mwana bananiwe. Tawundi mwana waruya, uriya mwana wo kwa muzehe. Muzamucoka gute twebwe abazehe bagatabazi tugishoboye. Vino nawe. Uriya mwana wa kigazi uragwaye. Population comes team. Uragwaye. Vino hano gatabaza kurambika ibiganza na biseke. Kabutagwaye. Kandi nimbugwaye ukeneye kuguma kugwara kumugwara. Nimbo ubona ko bigufitiye amara. Ariko nimba ukeneye gukira, vino hano bakurambika ibiganza. Bise ibiganza twe twirirwa duhamagara ba bishop. Aka ni akazi gatoya numara ukire kandi nudakira nukoga none
rutere haleluya abantu bagume basenge mufate za mikoro hari ibyo bafite byitwa ngo nimbari aba abaki aba Pavlajin Kamsti abaki ngoro kwandisha oya buretse ko nimbari abaki abayumbe bamwe bamwe bakaga n'abasita buretse gato noneho ubwo rero uri kumva hari abasita akaba n'abayumbe wa aha rero na ibiba byumvikana bameze nk'ibihanga bibiri birimo mu nko nimwe wa kuki mwitandukanye kuki umusita wo kwande wa kuki mwitandukanya wa ego wa ubwo ngo urumuyumbe ego abasita ntibumvikana n'abayumbe ntibahaye bumvikana kubera iki iryo jambo ryo kutumvikana riva he riturukahe murekere ibi nimwe mubizanye kuki nimwe muba mwabizanye kuki mutumvikana muri abantu bacu wa Oya ngo nimba ari abamabre atabibwiye nyina wamubyaye n'abantu bose gusanga Frank inakwakunda ati bampaye passe reka musange ahaguruka I Kigali yerekeza Kenya Kenya vayo yerekeza Turikiya Istanbul muri taki n'ubundi ava Kenya hangaha Istanbul abagiye Panama ahavuye yerekeza Nicaragua ahavuye yerekeza hitwa Honduras ni muri Honduras vaho arahava ajya Guatemala agenda yomoka muri za Mexique abona gusanga uno mugabo uyu mukobwa wazengurutse bino bihugu umva yakinja n'ingurube akayibaga akajyana ku isoko akagurisha igitwa akagiteka akakirya na wenyine umukobwa uca muri ibi birwa byose uwo mugabo yari yumvaga azashobora uwo muntu wacitse uyu mukobwa wanyuze iyi mihanda murumva nuwa Frank yego yaragiye Frank nitumugira shyashya kuko nawe numvise ari kuvuga ngo yewe ngo ubungubu ngo sinarebaga ngo ari kubundajya ndeba ari gushima Imana yamurinze uwo mukobwa ariko uyu mukobwa bataraje n'indege direct akaca muri ibi birwa urumvira umukobwa we yoroshye ibaze ubwo ngira ibaze inyanja yambutse je akuntu zingana oya yambutse nyisha agiye ko kihagera aho ati rero nkakenera amafaranga nagutayeho niko kuvuga ya majwi uze kuyagarura avuga ngo amafaranga wampaye nzayaguha wenda nzagende njinge njenge engo njenge nzakwishyura ngende njenge ngo kujenga n'ukugumirwa none w'umukobwa arangije aratarasa ntabwo wagera muri Amerika barazengurutse ibirwa ngo mvuge iki babwire ubupfumu bwaje mu nzu y'Imana babwire inzozi z'amadayimoni zahindutse amajwi y'Imana babwire abantu bahanura mu izina ritari ry'Imana kandi bitwikira izina ry'Imana ikibazo gikomeye mu banyamasengesho niho honyine usanga abahanuzi b'ibinyoma umuntu wese waryamye warose ngo Imana yamubwiye sakareba bene wacu b'abanyarwanda umuntu wese ngo narose ngo mbahe ndya ngo uyu muntu arose ahayarya babahe n'ibisobanuro ntazaho mwabikuye ngo narose ngo twagiye mu bukwe kwa runaka ngo ubwo harimo umugeni none wavuga umugeni twebwe gatwara umugeni bagiye gukora ubukwe bwiza ngo ubuze ko umuntu agiye gupfa muri urwo rugo ngo nabonye muri bo hari umuntu wambaye imyenda y'umweru ngo ubwo arapfuye ninde wabikubwiye mbabwire ni ryari Imana ivugira mu nzozi zipfuye ngizo Imana ni idebe ku buryo itakubwira amagambo asobanutse ikajya ivuga ko umuntu agiye kugenda yerekana ko yambaye umwenda w'umweru ari mu bukwe Nihe muri Bibiliya umuntu yarose umuntu ari mu birori bikavuga ko yapfuye This country in America umwana urya ubugari muri America urengwa azagira kiriteri y'abanyamerika gute
If a child eats ugali in America, if you feed them cultural food every day, every single day, they are going to think like their culture back home. Sinaberetse ku cyumweru ibiryo abantu barya bigahindura n'amabara. I showed you last Sunday. The same thing, if you eat ugali every day, it messes with your mind. Please, don't beat me up. People say, if I don't eat ugali, I haven't eaten. People say, if I don't eat ugali, I haven't eaten. Ibazere ko arabyara umwana azakura vocabulaire ya kawunga bose barayize abana banyu ntibazi ikindi kintu iyo mutangira ururimi rwanyu kawunga ndababaza mwese ngunze kujya mubana hariya nk'abantu mwari kawunga azima kawunga yuzuye hariya muri ekodi many mentions. The only word that the children know is kawunga, because that's all they eat every day. Go and ask them what they eat. Whoever, if they don't say rice, they say kawunga. Anyway, it is food, and it's what made me want to accommodating a culture. Mucho iki gihugu nawo. Anyway, reka tuve. Oh my God! Hari bimwe akora byiza pe. Kiriki buriya abantu batazi kiriki n'umuhimbyi wa danje wasaza ariko kiriki y'imindi ni bonye andi ni mbyo na madamu ariko hari mivyinire yo babona cin kamsti biri yasinda none ari hamwe naza mbona agira gutya kugituza cy'umubye ni bero mubye ndo mukobwa arandi yatuye kinze gutya agira nkugo nawe iya ura muko kugira gutya kugituza cy'umuntuza numuka wa mamifere rise tukaza wigirisha. Okay, si mfite mutimametre cyangwa kristometre umpime bu kristo bw'umuntu kristometre rise nigipimo bu kristo cyangwa mukametre. Yabimaramo imyaka itatu bakamukora deliverance bakamusengera wenda kabireka bakavuga ngo uyu mwana ni muzima ukamushaka yamyukira cyamu urimo ntiramuvamo bwaje mu gitondo mabwire iki kintu kera hari ibintu byabwirwaga banyirabyo bonyine habara amakosa mu bashumba ukayabwira abashumba habara y'abanyamasengesho n'abayumbe mukaja mu cumba c'abayumbe mukabakubita ibikucu mukavamo byarangiye mugatengeneza niko byabaga bimeze none ubu siko bimeze impamvu bitakimeze koneke nuko social media iduha ibibera mu byumba by'abashumba ikazana intambara z'abashumba ikazana intambara z'abanyamasengesho ikazana ibibazo by'imiryango byose yabishyize hazarani birya twahoraga duhishira mu byumba abana bacu b'imyaka mitoya 6, 8, 13 bajya kuri internet bakabyumvira aho ngaho kubera iyo mpamvu rero ku gatuti rimwe na rimwe iyo hari ibyo bibazo tugomba kubivugaho tukamenya n'ibyo dusengera tukabyadressing ubundi hari ibyo umuntu yagombye kujya abwira abashumba muri retrete yabo mukavayo mwa sibyo ariko gabyageze hanze none se iyo bavuga ngo umushumba yateye inda iyo bavuga ngo umushumba
amafoto ye wari kuri social media yambaye ubusa ko murabona hari byo tukiramira ba nimo ndabaza hari byo tukiramira nabandi bantu to ya urakoze cyane niba uva utakidusangiza Fido hari indirimbo twigeze kubona usohorera Papa Legend ese wabitewe n'iki kugira ngo iriya ndirimbo uyikore wenda wanadusangiza gace gato kugira ngo abantu wenda bamenye niyariyo kuko ngiye naranayumvishije fite namagambo meza kandi akakashye okay indirimbo kugira nyikore ni nabaga muri label ya Abdalla yes yitwaga Magic cyo cyo giye niho nyine natangiriye umuziki wanje none nyine dukora none Papa Legend agiye kuza avuga yuko ashaka nyine indirimbo bazakoresha muri Miss Mulenge yego then since bavuga nyine na manager Abdalla then je ba mezi musi yuko nzaza nkayikora ndagenda nyine ndayandika nyine ukuntu nyine Miss Mulenge ararimo nk'abakobwa benshi baravugaga ngo nuburara ngo kujyamo nibitinyura neza ngo yego nibyo nicyo nagendeye kuyikora nyine yego bintu nyine byinshi batumvaga ngo umwana w'umunyamurenge ngo uri kugenda imbere ya kamera ngo za nyine batabyumva yego yego icyo nicyo cyanye experience nyine kugira binyorohere mite nyihimba nicyo ngicyo tu nta kindi waba nkuvuga waba nkukaririmba gato kugira ngo abantu bamenye ariyo bahite banagenda banayisure bayumve neza baranayiza ahubwo birirwa bayireba mu tu video dusekeje kuri Papa Legend niyo bajya babanza harya iyi utu video dusekeje kuri Papa Legend yabayibanza akahita hajyaho utu video dusekeje harya ni gutiri bitangira bivuga ngo ubwenge bwo turabufite uburanga bwo turabufite ikibazo nuko tukitinya baravuga ngo nuburarasha niyo ngiyo tubarayumva niyibanza kuri twa tu video dusekeje niyibanza nashaka kuvuga nyine ubwenge abakobwa bacu barabufite cyane uburanga barabufite ariko nyine bajya bavuga ngo nuburara kujya muri Miss Mulenge niyo mana nanga wanatangira yego wabitekereje gute kugira ngo iyo ndirimbo uyishyire hanze okay na usi nubwo nigeze nyishutinga nakoze audio kuko yari bari bavuganye na manager yego nge mita nyitanga iyo audio nyine so nago nigeze menya ibindi byibyirwa nago cyo tuyishutinga ko niba yarayishyuriye urumva bahise ayimuza ni projet yiwe azakoresha igihe ashakiye yashatse uje unandika indirimbo yandandika ukanaririmba congratulations congratulations great successful person gusto ngwemeze gute amaro papa turino turino ya mazina nta yandi ni Papa Legend OG ndishimye kuba mpuye nawe gusto no naje ndongiye kwishima guhura nawe Papa Legend tubwire amakosa yose ubona Frank yakoze muri no relationship nawe na Stella. Amakosa yabayemo ku ruhande rwa Franka. Yaririye umukobwa cyane aho kuririra ibintu byiwe. Yaramuririye ma. Kawa ya. Niba umuntu yagiye gahwera ku musozi. Agahwera ma. Kubera umukobwa. Iyo ni Franke. Franke yararize. Utakaje kujuguzaje. Ntumvishije. Kaje kujuzaje kumureba ku musozi. Ni imodoka za kizimyamoto niwe kizimyamoto muzamu bazibzo muzi papa ari amushuwe ko ubizi neza ngwayi wewe franka yagera kwera ku musozi ma arimo ranera Stella ngo yamwanze yo niki cyari cyamujanye yaratwara agiye gusenga ku musozi onagiye gusenga iriya ni ukutubesha mana yari yagiye kurira Nasubiye ni cyuko tagiye kurira amafaranga ye wenda yari yagiye muri speech ye yavuze hari n'undi muntu wambwiye ngo yaravuze ngo bamubabarire ngo sitaragaruke sizi samo ikintu nk'icyo ngicyo tigeze avuga ifaranga yavugaga sitera ariko sitera ashuri ko ari na mwiza n'ukuri mu mutima n'inyuma byose mu mutima nta mutima metre mfite Chumba bagiye muri politique ku buryo utavangura we n'umunya politique wa opposition kandi mbi
igitangaje bashiraho na za YouTube turacyabita abashumba unfortunately bakavuga ngo iyi ni YouTube y'umushumba runaka wayumva ukarwara isereri ahagurukira gutuka abantu aza saves ibihugu aza saves abayobozi ariko akavuga ngo ni umupastori wahehe mu gitondo kumanywa na nimugoroba avuga matiku avuga politike avuga iby'intambara yashyizeho YouTube twika muri ubwo buryo nubwo buzima bayemo dusigaye ngirisoni zo kwitwa umushumba n'ukuri intambara mu matorero abantu byabayeho ko abantu bo muri quartier batuye mu muhana aribo bicara ngo bige ibibazo by'abashumba abashumba bakoze inama yo kuja gufungisha abagenzi babo ko ndababwiraga amakuru ahari uburyo tugomba kwitwara icyo twigira kuri Nehemia ko abasomo agenda abameshi niko ubwenge bugenda bupunguka natangaye mataka yo ndatsindwa n'ukuri 5e nagize 45 gutyo 46 ndimuka kandi ga ico giye mukeshuro gakamabwira muze umwana yabaye muremure hindura umwana ikigo ndagomba gusibira kazabukwa baba nuko nagiye nimuka ndagiye nageze mu wa gatandatu kiza arananiza ikizamini cy'abagabo umwe ikizamini cicaweho n'igihugu cyose ako naratsinzwe natangaye mataka yo sizie ndatsindwaga icyage hari ya crema privé manjanaga mu kigo cha noneho gasasa ikibazo kwa ari kwinjira muri secondaire kuko uza winjira bagukoresheje akazamini timubizi yemwe ngo nkagereho nako ndatsinda narababwiye ubukuru byari grave noneho muze aravuga ati kabisa umwana arananiwe amasomo aramunaniye kandebe uburyo baranjana banjana mu nkambi ngo niyo batazakoresha ikizamini ndagenda ku nkambi yo mu kibuye iriyepfo ku kibuye muri interne ngo ngereyo mu nkambi kumbe niyo haba ikindi ikizamini gikomeye wezi alayo labda understand ngo ngereyo ngikubite gutyo bama bavuga ngo uyu muntu aturutse he nimba naje mu bana babiri nimba ari abanyuma kazabugwa ndatahandavuga ngo masomo arananiye katabashe nuko ndataha ngo ngere mu rugo ngira imana sinzi ukuntu nasanze hari ishuri rifunguye rya privé jamu yewe nyine privé ga namwe murabizi n'agafaranga ufite agafaranga nyine ntantu ntadodani 40 n'ukwama bakwimura nk'umuntu wagize 80 narababwiye nuko mu wa kabiri baranyimuye muri gatatu ndibuka exit ayo nama ngira ubunebwe sinagiye gukora exit tayo nakoze simba tayo zabiri cyane tatacho nakoze nigeze njayo kaho nigeze njayo mu kizamini cya leta ndibutsa bavuze no gususha abandi bagiyese kutaje gususha au gususha nuko sinarusheza gukora amasushe sinamenye n'ikizami sinzi ingando pi n'ingando ntazo nagiyemo naye nibereye mu rugo
Sofizi fotora niki ukareba protocol ukibaza Tituvuga ngo ndi kwibrosa bavuga ngo ndi gukubita brosa muswa muswa Ano uzi niki ntuzwiho mu mikarate aba barozi benshi cyane Umugabo w'ihene tuvuga Umugabo w'ihene Umugabo w'ihene Mugabo yene yumva nyine n'umugabo yene Mugabo harimbwa ikigondo turashize ngo gute Twababwiye ko kiriya igitabo cy'abanyamasengesho ni kiriya sekretere abitse cikanisa Arumvise se nico gitabo niyo list cy'abanyamasengesho list y'abanyamasengesho ni igitabo cikanisa gihere kuri amwana babarikije ni uwo ni umunyamasengesho ise na nyina na nyirakuru uri ufite nyirasenge uri ukonyaraye mu maso cyo bara n'abanyamasengesho yumva ariko none ndabwira ngo iyo umuntu akuze ntaba kibaye umunyamasengesho ukuze wese ni umurozi niko wowe niko gawe uzi
ese ko nta gitabo musaza ari mukuzuzwa mu materaniro ngo nukujijisha ngo karajijisha ngo warishinganisha warishi ah muri birara bawa uri seraza uri seraza umunyamasengesho nusi numuntu wese wemera umwami nk'umukiza umuntu wese wemera umwami nk'umukiza wiwe numunyamasengesho uyumbe kuko umuntu utari umu yovuga yokuzura indimi yozivuga yozivuga yoyoborwa n'umwuka wera yosobanura yoba pasteur ariko wowe uzingo ni wowe gusanga ubwo ngo bavuze ngo indirimbo y'abayumbe ngo gatambuka bajya batambutse wowe uzingo ni bo bayumbe umuntu ugwaye amavi utobasha kubyina so umunyamasengesho afite ikibazo cy'amavi gusa yagwaye amavi ikibazo cy'ivi ubona muganga yo kiragasirimba nkawe harundi cyangwa karasirimbira mu mutima harundi muzima ariko utahaye ubyina Arundu wayubyina utari umunyamasengesho ushoboye kubyina gusa nico cyanzanye ngo babirutse sha Subscribe to Papa Legend TV.